Nari nifuta karimbo mu mutima wanje ushaka kugutura. Niko kari kanzanye ariko sinzi uko byagenze. Kamuture n'ubu ni. Umamo. Yeye umamo. Nari kora tashye na kare. Nuziko kira gipfunso wakubise uramuntu. Uramutse ugikubise ubwiye gutora. Ubu gutoreye abantu nkabarinda. Barindwi ni barindwi ni bakeya. Ya ni ingumi. Uguha mu cyuma kinyangirika. Umvishe babatuye. Niye cyo kibazo tukibaze na baba. Aho mureka mumaranye mbaze. Naye masaha amazo taramwe inzoga. Dukuye mige wari uri muri gereza. Nawe rero bambwe ngo ugiye gushaka. No uvuga ngo basubiye biba Detroit ugiye gufungura indi. Wenda twogerageza gusanisha ariko ndi Frank ati cyane. Ati Frank itegereje ikintu kinini. Irono yishyira kigiye kuza. Detroit live. Nizere ko mukimeze neza bakurikiye Detroit live. Phil Peter Babu na Brenda tukaba twakiriye nubundi abatumirwa bacu baturutse muri one of the biggest comedy shows in town, ladies and gentlemen, and of course the CEO himself yitwa Farimel C. Kaze muri the show live. Kaze gatumye avuga utarana mwakira ubu kantu karashukana. Oh yes, hari igihe warana umuntu warakize shago warakize ngo ufite company mu gitandukano ukajya kubona ngo mokashi ngira kwishyuza ngo urengeje iminsi. Ari initiatives njya mbona ngo zaba yansi was, you know, nakwibuka je nafunguye company muri 2012. Icyo gihe ariko muri 2018 nagiye gucheka nkatsanga ntacyo na kimwe nayikoresha. Aho afite amadeni menshi cyane y'imitsi. Murukusimbuka yavuze ngo yang CEOs ngavuga okay ibyamfashe guhita mizi na gusana cyane ibyo bintu birakora hari nabaje bisanga kugira ngo ufite company ndama wagize ngo nge sinyifite ari umukire w'ikanombe baganiriye arabwira ati ko ufite umwana ngo bamushiki wanjye arabwira ngo afite company ya transport afite kontabure afite ngo ushinzwe marketing na secretary ngo nawe ngore ibintu abura ngo namafaranga nakazi ndibaza ari baraje gushaka kontabure ntara amafaranga ari ngaya bari azakontabure ibiki wamake nyine abajere dusigaye dushaka kugira ati ngo mane ngo bro ngo ubu ngo nge nsigaye nikorera ngo nafungwa gakampani kai yansi o bya bintu birashukana titre kandi abantu bazikunda kubi CEO ari umujamanje utamwise CEO we ni yaje kubara ati ngende CEO y'i company kumva nta yuzi ariko hari nundi mujama wacu nawe wabambaye na chaine yanditseho CEO. Hey, yeah, bintu ariko ni byiza buriya nubona Many fresh. Ari ko ari gatani no dreaming a big. Dori CEO ye company rat. Uyu ngo ni wabashumba. Hasha mushumba yabije. Mushumba ndo ari kubyibona biraka mu rusengero. Mushumba ari kubyibona. Oya, ugakorera Imana. Oya. Ngiye kuzizemo mushumba wonyine ture. Mushumba mane uri kucyangwe gurutse. Bamushyiremo ture. Ndabyutse niyo mpamvu. Iyo mjutse mjimba mu ma. Ari ku musoro urimo uri kuvuga ni cyangwa uriho nago bihuye. Iki ndi kuvuga. Ururimo uri kuvuga ni cyangwa uriho nago bihuye. Hinge kubaza bambara ururimi ariko nta kibazo. Nta kibazo nuko utabaje nagusubiza. Eh, nta muntu da ninge kuvuga nta muntu da sirimuka ariko. Ariko ubwo banshutse hari. Ku buryo bibagerwa n'inkoni. Kariyari yakabanda sinako. Ari mukomere. Turaho. Nabana. Nabana baraho kabisa. Imyaka ufite wowe ntibobona. No, za freestyle zaweze muri jeans warazimbuzemo live uziza cyane mu kiganiro. Ni sawa sira yenda shakazaza rwose. Kiti wazatwerukaza. Je to kuzakubaza ko. Ariko se bari rumbwiza ukuri uba wanditse cyangwa uri improvise. Jose turabivanga. Murabivanga. Ariko hari abantu ubuzi badashobora kubura muri show. Oya. Bura ari improvise usanga abantu bose bosangira. Nk'urugero Wena nk'improvise wagateye kuri shita. Jara, bose ko uyu mwandike wayirangije ni city muni bayicane nyine. Yi performing n'undi kwa muni bayicane. Yi performing. Hari improvise we ndizira ngabite no kubona umuntu yambaye. Ibintu ngibyo nyine. Nkibi ngibi ubonye nambaye. Ishuro. Ishuro ndakora. Nangaze. Uraba kuri gate nje nda performing ubwo mu cyo ushaka. Ubona nge ndumu protocol. Meta njya kumwicaza.
reka guse mutware nkandera arabantu mwakoze ikosa mushiki wacu yagiye kure kandi ni wari gutuma tuvuga ariko nta kibazo ahubwo yagiye aho mureba neza kubera kamera iri hariya urajya wijijisha muri imbere ni bagakura kaje na nyagatebe warura aho ariko nawe nabana kabisa n'inka ziraho ziraho cyangwa ziraho zisize nawe yabaricaraye gusugamije ariko urase harya babuize arizeze naciye kwishura bize he mwana giye mbira hano bize nizi butare muri kaminuza arano abo materineri oya agwa warize kaminuza mwari akugiye bona ukuntu abantu bavuye ubutare ubutare ni mukuru barabirata abantu bose bavuye bahise babanye makuru nabize amategeko nabize iki ariwo twakoranaga wize ubukungu mpuzamahanga ekonomi interinasiyonali ariko n'ubu showbiz yo mu Rwanda niwe munyamakuru muri jeni yenderaho ese nuza yizi sizi butare isheja Yizisa rutara hizi. Aguzi ko se yari umunyamakuru kuri Sarusi. Ariko we yizitangaza makuru. Yego umva ko nisa. We wizi iki? Nizi iki wowe babu? Babureka nkubwira ibibore. Ari hamwe na bafrapeli tubwire. Piturake kana nizi. Babu yarambeshe ngo yizi butare. Umuntu nabarije kidimu umva nta yari. Ariko uhegeranye na IPRC. We wizi. Ariko wa mugani. Aje kwatari muri kaminuza y'u Rwanda. None bo babu niyo musabye ifoto ya graduate inzara yibura. Pita wibesha. Kandi ushobora kuba umeze nka nuzi. Umeze nkanjye. Oyo mana ifoto na graduate inze. Ejo ni naciye ahantu ringa ngira ngo bana. Babu nayo fiti. Shamabu ni bora rirangije. Babu nayo ana ku ifoto. Ariko savuga ari ntiyagitira ku ifoto kanze mwereke. Abasore ni bo bantu nzi batajya bifotoza. Ngo ifotozanye na ba mama wabo. Uburyo umusanga umusore. Apostinze ngo happy mother's day afite abana nkabangahe nka batanu umukuru afite imyaka 20 ugasanga ifoto ya mama washyizeho niyo mu bukwe bwe ntabwo ugiye ubona se zari cyangwa graduate uzi bro ko wari ukiri muto se ngo niyo foto y'umukecuru mfite kandi ubu aracyahari ahora muzi ariko ntabwo ari ifoto ntabwo bifotozanye barisaze anyways twishimiye kubakira muri The Choice Live wowe ni mu rugo ngira ngo wowe harya n'ubwambere cyangwa ubwambere mpari n'ubwambere uhari ariko arakoze nushaka kubaza ndakabasha se ntago karemere hindukira urebe uyu nguyu nuko ari kuvureba ntago ndamuhindukira gute Wazo ngo afite monkey gitije mu nda. Ari baje mu mufuka bishaka. Eh, ni machine. Ni machine, nurumva ntacyo harago na amubona. Ndimpa. Eh. Barambwe ngo yaje yarashimishe ko ngo uzi DJ afite mu DJ. Eh, kiganga. Niko numva bavuga. Irangi. Ubuganga. Kinyarwanda. Ubwo ni ubuvana ubupfumu. Kinyarwanda. Babyuga mu Kinyarwanda. Cera cyane. Nabyize babyiga mu Kinyarwanda. Iyo upfuye na none uvuze utegereje iki? Iki baze ko nize bigisha mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo ari mu bantu basomye umwandiko wa Karima na Gahigi. Bawanditse aho. Yiza amahurizo. Na bawanditse kabisa. Ese ubishatse ntago wavuga ikinyamurenge wavuga ikinyarwanda. Wabishobora? Ah, bivugira ikinyamurenge tugukunda gutya. Eh. Kabisa. Bivugira ikinyamurenge kabisa. Nacyo ndakiza ariko nta mpamvu. Nta mpamvu. Ni fresh. Sibangutse nico mvuga. Uvuga ngo zindime bigire. Mu metise. Umu ni gihe kirekire kingana iki wamaze utanywa amata? Ntaga amasaha 24 ushira. Niyo ushira. Uba mu cyuma cy'inyangeri. Umvishe baba. Reka icyo kibazo tukibaze na baba. Aho mureka mwanjye mbaze. Nayo masaha bamaze utaranywa inzoga. Dukuyemo igihe wari uri muri gereza. Igihe cyose namaze muri gereza. Twe turakizi ntabwo wakwirirwa udusubiza. Ntabwo ariko ngo bagutwaye wasinze. Nari nakoze stalking ingamiya. Yari yazibitsemo, yari yazibitsemo. Reka agende. Wari wazirekeye icyo uriya munsi. Kandi disiza ko wazimwe ariko nuko wisobanura tuba live inzoga zirashuka. Nayo kona tashye na kare. Uzi ko kiriya gipfunsi wakubisa uriya munsi.
uramutse ugikubise ugiye gutora uwo gutoreye abantu nkabarinzwe barindwi ni bakeya iriya ni ingumi uwo mukandida yatambo wagitereyeho Philippe na Imana warakubise uhita ugenda narabikubwiye uravuga ngo re dore abantu bose babibonye wakubita imisaya ibiri byibuze umwingumi mwugenda ahubwo ngiye nakubonyemo impano yo kwiruka kuruta gukubita impano ebyiri ya boxi niyo kwiruka ako umuntu aba yibitse mu butunzi atazi iriya n'indi mpano hari muri Kigali Universe nabonye barazanye ingumi uzojemo ariko ubu mwaje kunsura wa naraje babanga ko tugira nyine ntabwo biba byemewe abashumba bemewe kuri gereza abashumba bajya mu biraro na hehe ntarwo uri ruhari ntarwo uri rwari ruhari nari nifite akarimbo mu mutima wanje ushaka kugutura niko kari kanzanye ariko sinzi uko byagenze kamuture n'ubu ni umamu yeye umamu umamu niko kari kandi banga ako ndi inshuti nziza oya uri inshuti nziza nano nuzofega ngushingure none urumva ari kindi sigaje nezi gutansabira ubukwe ngo uzabutaye mwenza mbonaga mwararushe muravuga ngo reka tureke hari ibintu nje no kumva abantu muri show business bakuntu bakora ikintu kugira ngo batwikire wende ikintu runaka bashobora no gukora ubukwe hamwe ari agatwiko ubu ngubu sindemera koko The Ben yashatse wenda yashaka gupromoting iriya ndimi umenye nabyara nibwo nzobyemera napita rero bavuze ngo afite ubukwe nabwindi ishobora kuba itariye rwese n'ubwa mbere wumvishe umuntu uyitiriye umwana utari we ariko ntawumenye byarabaye nka gahunda rwose bigezweho nawe rero bambwiye ngo ugiye gushaka novuga ngo basubiye biba The Choice ugiye gufungura indi wenda twogerageza gusanisha ariko ndi Frank ati Frank itegereje ikintu kinini birono ikintu kigiye kuza akuzi ko n'abantu batemera ko ngo bamfunze se bavuga ati mana ushaka ko tuvuga bro sibanga Peter wa mu posting mbere gutekereza ubukwe notekereza ko yapfuye kuko ubukwe ndumva ari ibintu bitabaho ari ibintu uzawumva kumva muri wowe ntibyo ndibindeba bavuga ari ibyanjye ariko umucakira wekowe ko sibyo mukanyuze kwishya muri ndi brand niko twagomba kumwakira mushumba niyo brand sibyo anawe cyangwa yazanye kirajyana na weko ahubwo kirajyana reba ni pate urumva ko utagutse weko wamukize mu bintu bishyashya ko nta muntu ko atambara ururimi wa mugani we bamushyiramo nka hip hop wasanga zino kurapa mushumba abantu bazi ko ari umuntu ushaje wa danje ariko iyo bahuye babona babahinduriye ni umwana mutoya cyane umupeti kabisa ukuntu aba yicecekeye no mu buzima busanzwe uri calme gutyo cyane uko uri muri interview ni kameze aracecetse agira n'isoni nkeya sose nizi bishoboroze oya abagufunze batagukusa utuntu ndatumwe na tugarukanye nuko nzitake haba warukwe kuja ngahe nihe baza bakubita abantu kwa kabuga warufungiye ngo ni gereza kwa rubangura ubwo siyo kontrere kwa kabuga ntabwo nkubita kwa rubangura ukabyara rero kwa kabuga ko ari imfiri yo kumuhima undi muntu wubatse izina ufite etaje ndetse rubangura oya kwa kabuga buriya bafungira ntabwo ari hariya kumuhima ndabizi ndabizi ushobora kuba ufite n'amakuru erega nuko iby'inzererezi batabivuga urumva babanje kwa kabuga amaze kuba umuntu muzima bamujya yo kugira babanje gusura babanje babanje gusura Peter abona ntabwo agomba kuba wenyine umusaza yarabikunze usanga atari si byiza kumuvandimwe abaho wenyine yewe ni hatari mushumba umaze igihe kingana iki utangiye gukora comedy stand up comedy amezi 10 yonyine ni ryari wavumbuye impano yawe yo kushobora gukora stand up comedy ukari ibintu gukora ukubona ntakazoza ariko aho nabonye nyine ko ngomba kwitindamo ni muri Gen Z nyine icyo gihe performance yanjye nakoze ariko zimukunda yego hari abantu benshi batizera yuko
gutandukana kw'abantu bishobora gufasha umwe kugenda imbere kuko abantu nkuko tubizi bavuga ati ubumwe butera imbaraga mwe mwatangiye muri sekere nawe none uza gukomeza wenyine ngira ngo n'abahostinga bwa mbere dukora kiganiro kuri YouTube mwari babiri so ari kubona ko wabaye wenyine bikaba ariko bikomera cyane kurushaho ni iki wagira abantu bakizereramo ko bagomba gufatanya n'abandi gusa kugira ngo batere imbere urakoze umuntu utazoshaka nta mpamvu yo kuguma iruhande rwe uzogwa niho nzogwa nawe umuntu ndi mwasinyanyije afite ibyo yemera n'ibyo wemera mu gihe habonetsemo ikintu gituma mutemeranwa kandi nta mutima mubura siko biba bimeze ni ukuvuga ngo wenda turi babiri twogera ahantu hazima uri na wenyine wogera ahandi hazima kugeza ubu sinzi iyo tuba turi babiri aho tuba tugeze ariko ngeze ndi njenyine byibuze ari intambwe nabonye usibye ko wenda nubwo mbavuga ndi njenyine mfite abandi bantu nyine batuma ngera aho hantu ariko uku nguku ndi njenyine biranyorohera cyane kuko ibintu bipfuye bipfa ari njewe nyine nkavuga ngo byapfiriye ariko iyo abantu ari babiri uvuga ngo mwitirana ba mwana ukavuga ati niwe wabyishe undi niwe wabyishe ariko ubu ngubu iyo ikintu gipfuye menya intege nke nyine za jambo nta wundi muntu nabishinja sinzi nimba mbisubije nk'uko ubishaka yego isekere nawe mwari babiri gusa se cyangwa mwari n'abandi benshi twari bane babiri ni bo wabonye nyine urumva rero na bari abantu bane ukabona mwese ndi muzoje kuri stage babiri nabo ukabona nyine nabwo baracari bitewe n'ukuntu umuntu aba akora hari abantu bakora ari babiri ukabona bakoze neza pe reba amavide na pazuru ukuntu bakora bamusa na kandi ukuntu bakora nyine bo baba bafite uburyo brage zabo bazikora umwe avuga undi agasubiza twebwe rero buri wese yakoraga brage ye niyo byari bitandukaniye yari tough gang muri comedy y'abantu babiri buri umwe yakoraga indirimbo nimwe na rimwe wenda muri tough gang bakanarasana ntawe uzi ko undi yasubiza ariko wagira ngo ni uko nawe ajya akabacishirizamo buriya wasanga ajya akaba hari abandi batipe batandukanye nabo bigira umusaruro hari uwo byagirira umusaruro ba zewo trap harya groupe yabo yari kibyina trap uzi ko njyewe na shana amenye ko ahubwo zewo trap yari muri byina trap ejo bundi bwaheruka hano muri interineti nibwo nabimenye ariko ubona ko byamufashije mu gihe bakiri kumwe ari groupe ntabwo bashaka kumenya undi mubori muntu ku giti cye bya bibazo byose bajya gutubaza rero wabazaga na babasore bajyaga baza hano CEO arahari hari amakuru avuga yuko ngo reka dore kuri cya kibazo twabajije abahungu bano babo yaduhasi ibibazo akajya abapeti hano ababwira ati ariko kuko imuha mutabizi nk'ibyo bintu ibyo bintu muba muri mu bintu dore yizi yemerisi niko ye bajya bavuga ngo uri umugabo ndi umugabo ushaka umurizo umubona kwiranga muntu wese wanditse ko ari umugore uri umugabo rero cyangwa yarahinduje nka motion hari amakuru hano hanze avuga yuko jenzi yateye imbere ku buryo mu buryo buri financial yageze naho yigurira ibyuma production system yayo byaba ari byo ntago ari byo musaza abanje kubitekerezaho bivuge imbere ke nibyo cyangwa ntago ari byo ntago ari byo none se nange reka nyunganiremo n'ubwo uyu ari we wakizamuye kandi harimo ibyo twamutegekaga uwo munsi tutibisubize rega nawe uba muri ekipe ya jenzi kuko twamubwira tuti kubaza ibintu uzuragira ngo babikuvugire twajyaga tubona bamwe mu baterankunga wa disipuleyingaga hari harimo n'uwa sawundi na porodakishoni jenero ntawe ukidisipuleyinga ni naho ngira ngo babo yaturutse dore ukuntu byagenze icyo kibazo ngisobanure neza urumva akenshi iyo umuntu mu menshoninga bijyana n'inkunga pita warabyumva urategurako pita ajya kureba avuye muri gereza harego ngo nshobora kuza pita amubwira ati pita ndashaka ko uza kuba DJ muri jenzi fagitire ya pita nimba ari miliyoni ebyiri nkubwira ati ndaguha 500 asigaye kiriho DJ Philippe ahantu hose n'urugero n'ubu turacyakorana kubera ko sikirini zirimo urabizi n'izi nawe aba ahari ariko twe twageze gutya twibonera shansi n'umuterankunga umuntu aza ati ngenge kuzajya mbaha sawundi foru furi mwe muyizane munayitirure
barabiduhereza n'amatara iva sigara kuri screen gusa ibyo rero bitabonetse egare ko waguze buri abantu batabibora ati wahashye niko byagenda uvuga ngo ni umuntu waje ajyamo aratugira ati ngiye nda providing ibi nibi nta na mention ashaka ari gusupporting agents ro ntago tuyo tunamuvuga nari amatara naye ya supporting ana bya bitaramo bya uzakorera igisenyi kuri aya reka abandi bana banze bawe neza niba yarafite ubushobozi bwo gusupporting agents ngiye gutera ngo nange bwo kugira ubushobozi bwo gutera nkunga igisenyi ntago afite show kuri 29 nge nanamushimira on TV Peter Shaw kwa muzi Jido afasha abajene byatanda ndamubona afasha abajene cyane ni uduha lights akaduhereza ibintu byose nuko ngo yive atasigara kuri screen no yive nawe ni umuntu twabanye n'ubu dukorana yive yaranabyishimiye arambwira ati reka ngiye nsigare kuri screen none n'ubu ngo aradufasha ikintu cyose cyose twagira nimba ari nitararibuze wabari tayari cyane kubera kurumba yadusupportinze kuva mu ndi center yive sound kugera hariya none iyo bonye umuntu uza kugufasha ibintu wa wishyuraga ni umugisha numugisha ariko abantu nyine bahita babona kabaye ariko numugisha ako ni ibintu nabwiye sino kuba niyo mwaba mwabiguze yaba iterambere ryiza byanabereka yuko nubundi gikorwa bashyigikiye kirimo kirigenda cyiteza imbere batari kuyatanga ngo ugiye kuyaguramo amatungo ahubwo uri kongera ukagaruka ugiye kugurihe aya matungo ntabwo ari kuyavuga sha ako wize ibintu by'ubuhinzi n'umwe n'umuveterineri bazana cyakindi kindi cyakindi kimbarize akivuga bakuri bakibajije mani yavuze ngo yavuze ngo ikira umunsi nabonye n'ikiganiro cyanyu kizayigishwa kuri waravuze mani ngo abantu ntabwo bakiza muri show ntabwo byibuka ntabwo nabyo bivuze ninde se oya reka njye mbisobanure gutyo wese bigutwaye ngo ubukuru nabajije ntabwo navuze ngo nakibaze neza ubwo nari narabajije ngo nyuma yuko habayeho show yo kwiziza imyaka ibiri umubare w'abantu benshi bari bahari ntabwo aribo bagikomeza kuza hakorwa iki kugira ngo iriya presence ihoreho nimba ari gukorera muri big tent bihoreho ntabwo uzi ikintu cyakorwa ba Salvador bajya bagaruka niko cyagenda kuko hari ikintu urumva nuvuga ngo festival ikintu wakise uriya kubera urumva Gen Z urabyizi yari isanzwe iba ariko uriya imyaka ibiri yabaye special yari na special kuri twe icyo gihe ibintu byose biragira biba special nyine ari ukwamamaza bishyiramo imbaraga n'ubu tubishyiramo imbaraga ariko none uba wazanye n'ariya nari natumiye Kigingi n'ugataje guperforminga natumiye Patrick Savado Okelo nuvuga ngo abo bantu bose nabo bafite audience yabo hano hari umuntu rero uta hari reka mbyite wenda audience ya Seka Live siyo ya Jens hari umuntu ubushaka abantu bakoresha icyongereza abantu bakoresha n'icyarwanda rakize ariko ntago tumukorera icyo gihe uwo muntu wamuzanye iyo aje agahora n'usanzwe hari big tent ita yuzura ikabana ntoye rero iriya audience kugira ngo ikeeping byasaba ko duhora twiziza iriya myaka byasagora nyine byasaba gasukari noneho ikindi ntago from experience ntago iminsi yose urari ku cyumweru ikosa ahubwo ni ukuvuga ngo urahagaze kuko na monde z'abantu ni ukuvuga ngo nimba show urugero nk'ubu dukora kabiri show yo ku itariki y'ukwezi kubanza niyo wateguye kwezi kuri kurangira audience ntago ingana iyo kuri kurangira habahembwe urumva bameze neza ariko iyo iri gutangira hari igihe usanga n'inzu abayimazemo iminsi icumi urumva yarengejeho iminsi icumi rero ibyo byose bya affecta show ariko icy'ingenzi ni uko show iba abantu bo ntago wavuga ngo ni byiza turashaka kuba niyongera niyo mpamvu twagiye kuri KC kugira ngo dukomeze twegere public tunabakundisha urwenya kuko icyo niyo purpose ya Jens kuzamura tara no gutuma abanyarwanda bakunda urwenya kugerageza inzira zose zashoboka kugira ngo rubagereho rero ntago iminsi yose yahora ari ku cyumweru kandi noneho dushaka kubora twuzuje big tent byadusaba gasukari kariseriye ko kuzana abanyarwenya bakomeye kuko nimba uhuje Salvador n'umushumba ni ikintu kinini kandi gisaba ubushobozi tutarabona ese umbokoro bafite umwihariko wuhe mwebwe ko mworora mu karaye umushumba umbokoro mutize nimero za Salvador kandi iyo yarabahuje si bivuze ko nkoresha ankete mubaze ngo mubayeho gutuye I'm going to go to the house.
turaho rwose tumeze neza ibibazo byashize babu ibibazo byashira ibibazo byarangiye ngo cyetse n'icyo nibiri person ya njewe ubwo turaje tuna devia tunaganira n'inshi n'iki kwa kane muzakora kwa kane kabisa ari show Thursday muzakora turaza kuri line up mukanye show yanyu yitwa Gen Z sibyo ubu ngubu aka kanya tuvugana muri Kenya aba Gen Z barimo gukora imyigaragambyo iteye umwana iteye ubwoba aho tuvugira bamaze kwinjira muri parliament hari imwe mu nzu za CBD batwitse abagera ku munani bamaze gupfa uri kumva iyi myitwarire y'aba Gen Z kuko nabantu bose babivuga bavuga ko aba bana bato barimo kugerageza gukora ibyo bakuru babo batakoze n'ababyeyi babo uyivuga hiki uzi ikintu nabivugaho nagendeye kuri abo ngaho urumva bari mu myigaragambyo twe tumeze neza igihugu cyaduhaye byose turi gusetsa urumva ukuntu bitandukanye turi gusetsa abanyarwanda turishimye mu yandi magambo uvuga ngo young generation dufite ikibazo cyo kuta ntago dushaka kuruha uvuga ngo kubera ko ibintu byose social media na opportunity zaroroshye uvuga ngo ngiye biroroshye ko mpura na Philipita umaze imyaka 10 muri entertainment ariko Philipita mu gihe cye ntago byari byoroshye kabone umuntu byibuze umaze itanu kumugeraho rero iyo mva izo escalier zavuyeho haza isanseri yoroshya ibintu bitabura aba jeune turi kuzirengagiza hari abandi nkunda kubwira ngo tumeze nkaho hari abantu nyine badufitiye ideni ry'iterambere ryacu bazatwishyura tukarigeraho ntacyo uba wumva ibyo ugomba gukora cyangwa kugeraho hari umuntu uzabikuzanira niyo ntabwo dushaka kuruha ku buryo icyo turi gukora turimo turakomplayininga ku buryo niyo usanga abajene hari abajene ngiye tujya tunaganira ukumva baraje baravuze ati ewana abantu batubanjije hari ibintu batakoze reka twe tubereke ko n'ubu twakora ibi kandi buriya iyo ushaka kubaka ikintu gikomeye wubakira ku cyo usanze ntabwo ugisenye ahubwo ugomba kuapreciatinga wenda aba bantu bakoze urwenya cyangwa abantu bakoze umuziki bakoze ibintu ibyo byari bihari njye noneho ngendeye ku byo bakoze ndazamuraho itafari ryanjye ariko ntaje ngo mpite nsenye ibintu bakoze nzamure bundi bushya nyine dufite ikintu cyo gupinga abakuru bacu ni ikintu ntabwo kiri muri Kenya gusa ntakirare ikintu cyo gupinga cyangwa guhora wenda ushobora kuvugira umuntu waririmbye 2005 umuntu nta na views afite icyo gihe YouTube ngo mureke ngo mani bariya bajama batazi na miliyoni kwisa ribuza miliyoni bukiwe rero ntago nyine turi gukoresha ubwonko reka mbyite gutyo ngo turimo isi iroroshye muri iyi minsi kubera social media n'ibiki byose access ku bintu biroroshye ariko turi kuyikoresha nabi siko twakayikoresheje mu yandi magambo tugomba nyine gushyiraho uruhare rwacu natwe apana kwicara ngo se nawe uri muri iyo generation cyangwa nuko show yawe ariko yitwa nanjye nyirimo naho iri muri iyo generation none ntabwo ufite ubwoba bw'uko bagenzi bawe nawe opportunity mufite mushobora kuzisanga zarangiye ntacyo zibamariye kubera iyo myumvire wavuze dufite opportunity zizanashira ntacyo zitumariye ntitudaprofita kubera ko umuntu ibyo ntitwahereyeho umuntu arimo arishimira kwitwa CEO ariko ntacyo bimumariye umuntu arimo arishimira kuba hari ubundi hari ibintu maze kubona ngiye kuri experience usigaye ubona ukuntu nimba ari muri show nimba mpuye na Philipita njyewe ndaza kwishimira gufirima Philipita kurusha kumusuhuza ndafata kariri mbere gusa nze gushyira kuri stat njyewe impression ubonye umuntu bamukubita urwana no gufata video kuruta kumukiza kandi buriya muri show nimba umuntu ari kuririmba nta distraction za telefone nibwo buri muri show ubundi nibwo unabari ariko ubu ngubu umuntu wese ikintu gikomeye cya danje nimba ari n'umuhanzi wa danje show yose irangira umeze gutya kandi gutya si mpamya ko hari ikintu wenjoyinga ahubwo uba ufitiye abantu ushaka kwemeza turi mu buzima bwo kwemeza ko wahageze wari uhibereye ati ngiye Kendrick arandi imbere none abantu bakagusubiza ati bro urarenze wahageze se nicyo kintu nubwo turashaka kwemeza ariko twe ntabwo dushaka kwiyemeza aho usanga umuntu nyine ari kubaho nabi personally nawe arabizi ariko ewana kuri stati yatwitse no kuki ewana yashimishije abantu kuko nawe ntabwo kabura niyo mpamvu depression muri iyi minsi uzaba azana aba therapist aba jeune kurusha abantu bakuru kuko abantu bakuru buba nyine usanga umuntu arimo ari kwipangira ibiboro by'ibibanza akahita apanga azakora amafaranga akiryana ariko umuntu aba ikintu cya mbere nimba aje no gukora ku isibo arabanza avuga ati ni bande bazambona niyo yaba ari umukirina hano ari umujene bati ngiye gukoropa hariya ati umuntu nancaho twariganya akambona kandi mu by'ukuri ntutanahaza n'uburara bwo natakubona n'ubundi uzaburara tuvuga ngo turimo turaberaho abantu twe tutariho niryo kosa turimo turakora nk'abajene twe tutariho ku buryo
umuntu nta muntu kibanza no mu gutekereza no mu bugira gute usigaye usanga umuntu we yisimbutse kandi buriya wihereye ukamera neza nibwo ugomba kuza ukazana n'umushumba kumeze neza nyine niyo mpamvu hari ikibazo ngo abajije umushumba ngo iyo utandukanye n'abantu hari groupe ubamo ikagufasha kutagira ahantu ugera kuko buriya akenshi hari umuntu tipe yampaye urugero ngo itungiye umwana agatoki hejuru kubicuye ari inyenyeri n'ukwezi ukamubaza ngo ubonye icyo arijya kugira ngo abonye agatoki abareba hafi cyane abareba ati ndabona agatoki uri kumwereka ukwezi nyine n'abajene benshi turi kwirebera agatoki wa mugane hari igihe umuntu ushobora nko kumufasha umwifuriza ibintu binini ariko akabona ibiraho biraho niyo wowe wikozeho nyine Pita uzaganira n'abajene buri gisenge. Akomani wowe ukwiye kuva muri jinzi urababeshya. Nibyo bitekerezo byose. Oya urumva. Uyu mwana igana hago ari mama. Urumva wakiri mugenzi wawe. Reka nkubwire. From experience uzasanga umuntu buri gihe atinya kwitekerezaho. Nyine abantu uri kwihunga bro. Ndi umuntu akubwira ati ngiyewe yumvuye mu kazi mutanjya kwicara ahantu ngasangira n'abajene. Nkagera gute nkitahira aho gati se iyo tibyo sima nshaka kubitekereza nawe arabizi ko abikeneye ariko ntabyo ashaka noneho dufite n'ukuntu isi twaye isi ntituzi ko nta formula igira abajene barazifite abajene barazifite bazishyizeho ahubwira ati n'ubundi tuzapfa icyo gisubizo n'ubwo tuzapfa imyaka ijana ni ikintu uvuga ngo ni ibintu bikumotiva ariko mu by'ukuri ikintu gihari cyo turebe kure nyine tugire uvuga ngo nimba uri mu kigare uzi neza ko ntacyo kikumara tujye tubwizanya ukuri hari abantu we babu urabona kakabari rero urimo nakahe kandi ntabwo ndi mukabaza nawe ntukajye utanga ingero zo aho arwanya ari wari urimo nakahe ariko ni ofisi ni iyi zira toilette nizo muri ofisi ni ofisi yo muri kebisi ni muri kebisi ni ukuvuga kandi iriya video narakubujije kuyitanga ntabwo ndi wayitanze reka nkubwire babu aho nari kure undi uriya yakura ntabwo uzayikira iriya video nureba nk'urugero uzagera ahantu hari abamotari ntabwo ushobora gusanga bazi sitori z'abapiloti cyangwa abashoferi to be honest bavuga iz'abamotari nyine niba uvuga iz'abamotari ni ukuvuga ngo buriya iyo ugiye ukegera imbere ukajya no muri serikiritari yawe buri ubwenge buraguka uhita usanga umuntu nugera ngo uramutse wicaranye n'umukire ukumva arimo arabaza ngo ayo makamyo ageze ahangaha ni iki ukumva umuntu ari kumuguza ngo miliyoni ijana n'urugero wantije miliyoni ijana ukumva none wantije kumva arangaje uburyo abivuga urumva wowe icyo gihe uhita ureba ukavuga ati harya ubu iri cumi rya mokashi ndaritanga ryari bampane uhita wumva ko ku isi hari ibindi bintu kabisa ntabwo ari ukwirya biri seri abajene dukeneye kwa apugredinga nyine nimba sayiko urimo ari we muhanga urimo uzahindura icyumba kuko icyo gihe bakwigiraho baragusoroma ariko we nta gusoroma nta muntu uri buze gusoromaho kandi buri gihe ibintu nabwiye abantu hari umuntu ukubwira nk'ubu twe tuba dushaka abaterankunga n'ibintu akakubwira ngo ni gute usetsa umuntu akishyura kandi koko abari mukuri ntabyo azi noneho tugomba kwiga kumva abantu nyine baba bati rero nibyo nkora n'ibiki kuko naje gusanga ku isi akazi koroha nakudakora cyane umuntu ashobora kubona Filipita we na Babu mwicara atakubona ati birirwa bavuga bagatwara bajyara bagatera urwenya bakabahemba none ukumva umuntu ntabwo abyumva impamvu atabyumva ntabwo abikora aje akareba ukuntu umuntu abura burage bamushumba akabifata gutya ati none ndababwira iki byajyaga bibaho mu ma ofisi abanzi bagiye kudiringa ibitaramo bavuga amafaranga uhembwa umuntu kuzikonye akorera umwaka wose iyi akabireba minota ingahe ngo karimba gaze munsi ko tuzumvira ubuntu mu modoka kugenda nzumva agiye kuza biraza kumara iki ariko nyine in general ni ukubaha akazi no kwiga kumenya ibyo dukeneye tu ese merisi wowe wumva yuko imyaka umuntu abaho ku isi yose ibyishimo byayo bigomba kubarirwa mu mafaranga mu iterambere ry'amafaranga wamwumvishe babo buri mbere y'uko agusubiza umusubiza tekereza ikintu gitumye akubaza icyo kibazo ni uko ndi hano kubariza abandi hari ikindi mu iterambere ry'amafaranga ibyo byo byose njyewe nemera ko iryo jambo umuntu uheruka kurimbwira ni umurokore w'indani w'umupfante ko yarambwiye atari gutekereza ko misiyo yacu hano ku isi ari ugushaka ubutunzi reka nkubwire amafaranga si nyine reka tuvuge urugero ibyishimo ni ubushobozi ibyishimo si byo imyaka umuntu azabaho ku isi aba agomba kubaho yishimye abyize amahirwe yabaho yishimye utekereza ko ibyishimo biva mu mafaranga gusa cyangwa ahubwo ejo ntuzagaruka ku kazi nkurikije icyo kibazo ntabwo biva mu mafaranga gusa reka nkubwire babu buri gihe hari igihe uzagenda utwaye wowe na Filipita
mwarakaye muvuye kureba umukire yabimye agasheke muvuye kwishyuza muce kumunyonzi yasetse ewa yasetse byataye cyangwa umunyagatabo ewa n'ibyo azite ubiye n'abacika uyu ari guseka iki nuvuga ngo ntaga ibyishimo we naho wabishyize kuko buri ibyishimo abahanga bavuga ko bitubamo ntago biba mu bintu dufite amafaranga gufasha kubaho kubera ko nyine expenses zose zisaba nye bisaba kwishyura bills ariko nanone ikintu ugomba kubaho no kutibeshye hari igihe ubuhembwa 500,000 mu buzima bwa miliyoni 2 icyo gihe ikosa ntago ari ry'amafaranga winjiza ari amafaranga ari ahantu ari ubuzima babamo akaba menshi ahubwo iyo ikintu ushaka ibyishimo bya ahantu bitereka iyo bikugumyemo nta hantu utabisanga kuko buriya baba hari igihe umuntu ushobora kubona nyine abayeho neza yagutiza ubuzima bwo ukamuturirira nta n'isaha ishize ukavuga ati gumana gumana niba ngo ibyishimo naho wabishyize njye niko niho subiza icyo kibazo kubera ko ushobora kuvuga ngo ibyishimo biri mu mafaranga ugasiragura inguna yashaka mu buryo bubi uzi ko ari bwo uzishima waba ukiyabona bantu uzi ko ari abantu babona amafaranga bagahita bamwandikira ngo ureke isukari ngureke inzoga ngureke inyama reka amavuta imana ugasigara bakabwira bati rwa rubari ruzarureke rwose byose kabisa kandi amafaranga wayo yabonye kandi amafaranga wayo yabonye uvuga ngo amafaranga bakamubuza gusana inzeda agize amahirwe bakabimubuza byabaritsaho ahubwo kandi abishaka bikamunanira ntibikunde amafaranga ubona ntaza tumuntu ahemukira umugabo kubera ko akenshi niyo yafite ntubwo ukagiye adufasha kuba ariko ntabwo ari yo atubeshaho ako kantu ko guhemuka ku giceri nako umuntu araguhemukira amafaranga ko ari amafaranga ko ari amafaranga se ntaguhemukiye ku mafaranga ntaguhemukira ku kimba ese urabizi babo kuba uriho no kuba ubayeho biratandukanye abantu bariho batabayeho se byari ngombwa ko mvuga hari umutipe wansekeje hano hanze hari abantu bafunze icyo babura ni imyenda bagenda bafunze imyenda babura ni imwe bameze nk'abari muri babura amaroza ariko ibyishimo tubyoneste amafaranga ni meza ugomba no gukora ikibaho ubwo wowe urashaka kubaho ubuzima wenda wabonyemo buriya reka nkwereke hano hanze banki zitanga kredi bro uragenda ugatanga isambu bakaguha kredi ariko byari niba kubwiraga byo kubaho ushaka kwemeza utiyemeza ugasanga uje hano wambaye gutyo ariko mu by'ukuri sitoke imaze icyumweru ishize na gaze ishize kandi ikintu ushaka kwemeza no kumeze neza tubona nyine kandi at the end biriya niyo bigaruka nta n'undi mubisangira niyo mpamvu nyine wowe hari umuntu wambwiye ijambo arambwira ngo uburyo uzagerageza ubeshye ariko ntuzibeshye niwigeraho uzifacinga uvuge ati bro this is not my level ahagaragara ahange rwose wenda umuntu wamubeshye umuntu ushaka kumubeshya ati bimeze gutya ariko wowe ntuzibeshye mu bashumba se buriya mushimishwa ni iki dushimishwa no kuryama iyi ngiyi nawe ubona yakize rwose cyangwa hari iyo ubona bita hari ibyo bita kurenga ihaniro gucikiza irikomo ya Imana idakura na Sawuli yahirutse Pawulo urabona nk'ibyo yari ari kuvugaho iyo mbizane muri sedi y'intuza y'abashumba abagabo babiri umwe yabajije undi se kwibwirije abantu bishima abantu bagakizwa niye mpamvu ahubwo ati mbi no kwereka bahurira ahantu hejuru muri etaje ahubwo ati reba hari ahanze arareba ubonye iki ubonye abantu bari kugenda arongera amugarura amubwira ati ongera urebe aravuga ati mbonye abantu bari kugenda arongera agaruka amusubiza ibya gatatu ubonye iki mbonye abantu bari kugenda aravuga ati mubwi uzabona abantu bari kugenda mu muhanda nta kibazo aho ngaho ntago babwiriza ngo bakize ahubwo iyo ubabonye nk'abagiye kurimbuka nibwo ubakize ubagarura kuruta uko wewe urebesha amaso y'umubiri gutyo ukabona abantu bari kugenda so rero nk'ibyo ngibyo muri kuvuga n'ubundi se mbihurize ariko ibyo wenda nashaka kuvuga ko muraseka iki mva nkubwire iyo uri kubona ni ibintu by'iterambere twavugaga n'ubundi ngo kubaho neza ngo bisaba amafaranga ntabwo amafaranga ariyo atuma ubaho neza ntabwo ari n'abantu bafite amafaranga babayeho nabi kubera ayo mafaranga bafite buri muntu urinda banki ahorana umutekano muke ati banki abandi bayiteza cyangwa se umuntu uyafite mu rugo nawe ikintu ufite hari igihe kikubuza amahoro kandi wari uzi ko ari cyo kizamuka nk'irangumi yawe iragutabara ariko yari kubujije amahoro
urumva ko bigoye yari guhitanye yakomeza hikizwa n'iki koko kandi muri biriya biranditse ngo nubona akaboko kamwe kagucu umujura agakata aho yakomeze kagucu umujura jamusi iyo niyo serivisi yonyine nagufasha kugukatisha cyangwa kugukata ubundi ubuzima buratangaje baba hari ubutipe nyamwe ndagukurikira witwa Simon Snake niyo bavuze ukuntu urabona nk'abantu bakwa approaching se nuko ukora kuri The Choice cyane ukoze ku kagari nta waguhamagara uvuga ngo ntago approaching babo ba approaching The Choice cyane nubanga abantu nyine position ufite niyo uri CEO cyaracyaye bazana ntagari cyawe ejo niba kugira umusekirite se bazakigusangisha hasi never abantu bakunda umuntu wari bakunda position none se kera tukiciga wakundaga umwana wo muri Nyaruguru kuko akurusha imibare ukamukundira imibare ariko umunsi ya mibare yo muvamo ntacyo mwavuga ngo bitwonde papa ibintu bitangaye nu ariyo hitwonde papa hitwonde bro ya ni so cyane n'amasaha kugenda ducika nuko ngo show iri kuwa kane n'ubundi kuwa kane kabisa 27 n'ubwo muri camp Kigali ako Filipita ndamushaka kuwa kane ngenda ariko n'abandi bakunda kuvuga ngo wanze kujya mu rusengero bazaza rujya mu jana nari ngiye kubivugira kuri TV kuwa kane hari ubukwe bwa wa mudije kandi niwe wamurezi nta kibazo ariko burangiye kase si muzaba bwarangiye buri oya abanywe b'inzoga murakomeza mu gatarama wenda nge nzajyayo Ariko zingira ngo abanywe b'inzoga nibwo mutangiye ingaruka zazo se nyine ntuzize kwepa icyaha hari indirimbo ba ADEPR bagiraga ivuga ngo kwepa icyaha bagasimbuka nimba ari uko kidepasa tubwire ibyazo niwe ubizi ubu ni kuwa kane Camp Kigali ni 5,000 kwinjira njyewe abantu birirwa bambwira ngo amafaranga ibihumbi 5 muzahinge ntabwo uyagira ngahe se urumva abantu show the main purpose ya show mu by'ukuri turashaka kubaho nk'abanyarwenya ariko turashaka abantu uriya ufite abantu ufite ibintu byose nk'ubwo nyine nshobora kuba njye nshobora gukora show ikaba successful nta muntu mishyuye Filipita akaza akadija ukaza nkakubwira ati kora protocole gutyo nuko ufite abantu bajya mu myanya wowe wari gushyiramo amafaranga icyo dushaka ni abantu 5 byacu bizahora buriya ni 10 ryakwiyongera ariko 5 ntabwo byava ko genes ni abajene kandi abajene tugomba gusupportingana tuza amafaranga ukuntu yabuze ako sinzi ahantu aba yaragiye uzi ko amafaranga arigiye yaburira rimwe bari mu mifuka bamwe bafite menshi yari yigeze iyo yigeze kuhaba aba yaragaruka oya amafaranga y'amanyarwanda araharara yabonye abantu bayafite araza yabura nayo akamayigurisha araharara bisereje abantu bakenera rimwe ukajya abona gahunda ya leta bose ubukene twabufashe ku murenge hari n'umuntu ari kukubwira ngo yari yabuze ntayo yigeze amafaranga yarabuze ubundi wayatunze ryari abantu nibagura amatike baze kuwa kane duseke duseka byongera iminsi yo kubaho niyo mpamvu mutakibona abantu bapfa buriya genzi yakoze ibintu byinshi cyane urumva rero bazaze kuwa kane bagura amatike kuri genzcomedyshow.com platform ukagura itike yawe kuwa kane ukaza tugaseka kandi biragoye ko waza ntuseke abanyarwenya hafi 10 ariko bro ngewe nubwo ntaza kabisa ariko ndi umufana wa show yanyu ndazireba Filipita turanamushimira cyane The Choice iradufasha buriya nimwe bantu sinzi tuzaba ha award ndazireba kabisa The Choice Award tuzatanga efo kuba twatanga muri bisaba cyane igihe kiba cyagiye reka tubashimire kubera yuko ubwo ngo ni gahunda ni kuwa kane ku tariki 27 muri Camp Kigali kwinjira ni 5 nk'uko wabivuze ndetse n'ibihumbi 10 muri VIP imiryango izafungura ku isaha y'i saa 10 n'ebyiri sibyo ni fresh reka DJ Mo adufatira akanya gato kakaruko twacyo ndimo tumirwa wacu wageze hano muri studio za Isiwo TV ndiye kuri screen ya The Choice Live